iby'Imana ikora biradutangaza, na n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo nzi nuko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Ariko icyo nzi nuko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo nabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kutiturizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo mu gihe gito. Ni kutiturizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo mu gihe gito. Tuzab'ibihumbi turamya Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikira tukamuri byose, ku buntu n'inama tugira. Uri Imana ikira tukamuri byose, ku buntu n'inama tugira. Ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Shimwe nshuti mukunzi, nongeye kugirwa umugisha n'Imana yo kugusuhuza. Komeza ugubwe neza, kandi mwifurije amahoro y'Imana, amahoro atari nk'ay'ab'isi batanga. Ya mahoro Yesu yavuze ngo mbasigiye amahoro yanjye, amahoro ya Kristu aganze mu mitima y'abamwizera. Nje gukora iki kiganiro, ni ikiganiro kiri ka particulier. Nifuza kutumvishije uzi umuvandimwe ufite iki kibazo waza kumubwira. Imana yampaye message yo gusengera ababyeyi, abapapa, abamama bamaze igihe kirenze kiri hejuru y'imyaka ibiri bashatse, babuze urubyaro. Cyangwa se umuntu wabyaye yamara kubyara, urubyaro rugahita rwifunga. Nifuje rero gukora iki kiganiro, bibaye byiza wakimuha akacyumva, cyangwa se nawe wacyumva ukamwizerera, hanyuma Imana igakorana natwe imirimo. Ndagira ngo mbatangarize, nuze kumva ikiganiro nka Robert, yaba usanzwe unzi cyangwa utanzi, wumve Robert nk'igikoresho Kristo ari gukoreramo. Nuze kurebera Robert mu ishusho umuzimo, nuze kumvira Robert mu ishusho usanga umuzimo, ahubwo wumvire Robert muri Kristo. Ntabari Robert uvuga, ahubwo Kristo aba ari wuvugira muri Robert. Kandi nawe uzamure kwizera Kristo akorera imirimo muri wowe, ntabari wowe ukora cyangwa se imbaraga zawe, ahubwo Kristo umwemerere, umwizere. Niko ijambo narisomye rivuga ngo niwatuza akanwa kawe ukizera ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uzakizwa. No gukizwa rero, kubona umwana umaze igihe runaka waramubuze, ni imbaraga y'Imana muri wowe no muri njye, cyangwa se muri wowe n'umutware wawe, cyangwa se n'umudamu wawe. Uzamurane kwizera nanjye, hanyuma dukomange ku ntebe y'Imana, Imana nayo ibikorere mu kwihesha icyubahiro. Nizere kunyumvishije neza. Reka tumaze dusomane ijambo ry'Imana, tuganire gatoya, ubundi dusenge isengesho rinyeganyeza, rikomanga imbere y'Imana, ryibutse imirimo Imana nayo ikora imirimo.
yibutse Imana ijambo yavuze, kuko iyo yibutse ijambo yavuze, Imana irinda ijambo ryayo, ikarikurikirana, ikariherekeza, ikarisohoza, ikarishyiraho akadomo kugira ngo icyubahiro cyayo kizamurwe. Reka dusomane ijambo ry'Imana riri muri Zaburi, ni Zaburi Salomo yaririmbye yamazamuka, ariko irimo isengesho rirema umwana, ririmo isengesho rirema urubyaro, ririmo isengesho rikomeye cyane. Iravuze ngo ni indirimbo ya Salomo yamazamuka, Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Bibiliya yivuze iki? Iravuze ngo iyaba Uwiteka atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Birashoboka ko umuntu atakumvira ijambo mu isi y'umwuka, ariko ndagira ngo mbatangarize ko umuntu nk'umuntu mubona ni inzu Imana yiyubakiye ubwayo, ni inzu Imana yiremeye, irayirema, irema mu buryo butatu. Iyirema muri uburyo bufatika, umuntu areba Robert akamenya ko ari Robert, yareba Claude akamenya ko ari Claude, yabona Jacqueline akamenya ko ari Jacqueline. Iyi nzu ni inzu Imana yiyubakiye ubwayo. Ni nayo mpamvu abantu bagerageza kuba bagerageza kuyubaka byabananiye. Ni mu mbonera umuntu uzakora amaraso bakayakora, atari uko yashaka muri mugenzi wundi ngo bafite ayo bahuje, muzamumunyereke. Ni mu mbonera umuntu uzashobora gukora uyu mwuka duhumeka akawukora donc akawerekana, bazana ibimenyetso byayo bakavuga ngo ugizwe na hashidezo, ngo ugizwe ngo na ode, ibintu ntazi ubwoko bwacyo. Ariko nihagira umuntu ukora akawuzana akarema n'amaraso akabikora, muzamunyereke. Na Satani wigize akara akajya ye wiha kunyeganyeza intebe y'Imana akiya kuzambya icyubahiro cy'Imana mu bintu yakoze n'ibyo yiganye byose, umwuka w'umuntu ntigeze awushobora, yewe ga n'amaraso y'umuntu ntiyashobora kuyashobora. Ngiyi inzu Imana yubatse. Salomo rero mu kuzura ubwenge bw'Imana aririmba indirimbo aravuga ngo Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Nukuri kw'Imana, iyaba Uwiteka atari ufata umugore n'umugabo akabahuza, hanyuma icyo gikorwa bakoze akakiremera mu muntu, abo bana icyo gikorwa bari gukora baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Hari igihe kibaho ukazamura uyu mudugudu cyangwa inzu y'Imana ukayijyana ukayishyikiriza umuganga, ukamubwira ati ndeberamo. Umuganga akitegereza mu nzu yawe hamwe n'iy'umutware wawe cyangwa se n'iy'umudamu wawe, akareba iyi nzu agasanga ngo nta kibazo na kimwe ifite, none se ko tutaremamo indi nzu? Akakubwira ngo imisemburo yaramanutse cyangwa hari uko byagenze. Ariko iyaba Uwiteka atari we wubaka inzu, abubaka baba bagize gute baruhiye ubusa? Ese bibaruhiriza ubusa kuzinduka kare mugatinda cyane kuruhuka mukarya umutsima w'umuruho? Niko aha uwo akunda ibitotsi. Nindi topic buriya abantu benshi nimujye mumenya iyo mwaryamye mwashyizweho mwasinziriye, usibye Imana isumba byose ibarinda ikabaha kuramuka ikabaha ibitotsi. Ubundi nta muntu wagira uruhare mu kuryama ngo amenye igihe arakangukira, Imana yonyine niyo ikanda kuri buto yayo ikavuga ngo kanguka kandi ugakanguka. Ngaho abantu bamwe muzabishake mubibure bitotsi mubibure, rimwe na rimwe hari igihe ubishaka ukabibura, wajya no kwa muganga ugira ngo baragufashe nabwo bikanga. Kuko iyi migambi n'iyi mikorere n'iyi myubakire y'umuntu ni Imana iyikora. Umva gatatu ukuntu Salomo yaririmbye, ariho nshaka kugira ngo mfashe umuntu wese udukurikiye yizerane nanjye, areme ikishya uyu munsi, iyi tariki wumvishe iki kiganiro kibe ikiganiro kidasanzwe ku buzima bwawe, kibe ikiganiro kirema ibishya. Bibiliya iravuze ngo dore abana n'umwandu uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda n'izo ngororano atanga.
waruzi yuko umwana ari umwandu uturuka ku Uwiteka. Birashoboka umuntu yaguha inzu ya etaje yubatse rwose akayiguhereza, yakujyana ahantu bagurishiriza imodoka nziza akakubwira ngo toranya miyo ushaka. Birashoboka ko yakujyana mu mujyi akakubwira ati dore izi telefone izigezweho zitwa Apple 11 Pro, 12 Pro, 14 Pro. Birashoboka ko yakujyana akakujyana mu mujyi akakugurira kostimu nziza cyangwa se ikanzu nziza cyangwa se bazi nziza. Birashoboka ko yaguha ikintu cyose, ariko umva ukuntu ijambo ry'Imana rivuze. Rivuze ngo abana ni umwandu uva ku Uwiteka. Amahirwe rero ikirimba kibuzuye n'imbuto zo mu nda yabo bituruka ku Uwiteka. Ari nayo mpamvu iyo umuntu agerageje imbaraga ze zose agashora amafaranga ngo bahuze intanga, rimwe na rimwe bikanga, akagenda akajya kureba abapfumu bikanga, akajya kureba mu baganga ba kizungu bikanga, imitekerereze yigaruka ku Uwiteka akavuga ngo abana n'umwandu uva ku Uwiteka, hahirwa ikirimba kibuzuye. Hari irindi jambo nasomye riva ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhoruhamye iteka ryose. Muvandimwe, ndagira ngo tuzamura n'imbaraga yo kwizera Imana, dukura amaso ku masezerano yandi abantu baduhaye, dukura amaso ku bitekerezo by'abapfumu baduhaye, dukura amaso ku bashumba barya intama baduhaye. Ibyo bintu byose ibitekerezo byacu tubihakure, ahubwo tuzamuke mu mbaraga z'umwuka, twizerane Imana ku Imana ariyo yonyine igira ikinirema kandi ikagisohora. Bibiliya iravuze nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri ngo niko abana bo mu busore bamera. Birashoboka ko washatse umwaka wa mbere nawe ufite ibyiringiro n'inzozi zo kurema umwana uzabyara. Hari abavandimwe bagiye bamvugisha kandi ati maze imyaka 17, 15, yewe akagera ku rwego yivovotera Imana. Hanyuma hari n'abandi bantu babi, iyo umuntu ashatse mu muryango yageramo ntabyare, mukamubera igihanda nk'ukuntu Penina yakibereye hano, mukababwira nabi mukabatuka. Ariko uyu munsi tugiye kuzamura icyubahiro cy'Imana, tunyeganyeza intebe y'Imana, dukuru ubuntu bwayo n'imbaraga zayo, tuvuge ngo Mana ihesha icyubahiro muri iyi miryango, kugira ngo nayo ivuge ngo twabonye imirimo y'amaboko yawe. Sanga umuntu muramutuka we, muramujujubya ngo yaje guca umuryango. Nta muntu ujya gushaka adafite impamvu yo gushaka kandi adafite ibyiringiro byo kubyara. Ariko Imana yo mu ijuru isumba byose, uhereye uyu munsi mu mbaraga z'ubuntu bwayo dufite, turategeka izi nda zirazibuka mu izina rya Yesu Kristo. Atangiye ndirimba n'abango dufite ibyiringiro bifite ubugingo kandi dufite umugabane mu ijuru. Iby'Imana ikora nta muntu wamenya uko biri, biranadutangaza. Ariko hari ijambo rimwe tuzi, nuko tuzi ko Imana ari igitangaza ikora ibitangaje. Ayiwe, nukura abana bo mu busore bibiri abango hahirwa ikirimba kibuzuye. Abameze batyo ntibazakorwa n'isoni uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Hari igihe umuntu abura uko avugana n'abanzi be, cyangwa se iyo tuvuga abanzi b'umuntu ni umwanzi Satani mu bantu. Wundi umuntu nta mwanzi agira, ahubwo umuntu agira Satani mu muntu. Gasanga umuntu yakoze ubukwe yumva ashaka kubaka urugo, yagerayo bikanga. Nta ruhare bigizemo, dusomye ijambo ry'Imana ko abana ari umwandu uva ku Uwiteka. Ariko ugasanga abantu baramuteye n'amarembo ye barayarenga barinjira. Yo, uyu munsi ndagira ngo dusengane Imana, twiringire Imana, duhagarane n'Imana mu bubasha bwayo, tuyibwire ngo Mana uyu munsi dusengeye umuntu wese urafatanya kwizera nanjye,
nababwiye ko iki kiganiro kiri ka particulier kireba umuntu wese washatse bika. Hari igihe Satani n'abadayimoni bicara bakareba inda yawe ikizayivamo ko hazavamo Samweli, bakayiziba bakarwana. Hapfumu n'abakonikoni bakitegereza inda yawe bakarwana, ariko turahagarara mu butware bw'Imana isumba byose. N'isezerano dufite rivango muzakandagira inzoka na sikorupiyo murya ikica, yaba uwo baroze yaba uwavutse agasanga imisemburo itame, impamvu iyo ari yo yose. Kwizerana Imana duhagarane n'Imana, tubwire Imana tugiye ngo uyu munsi turashaka ko wiyeje tube nitwitaye ku myaka umaze. Ntabwo twitaye ku gihe umaze, icyo twitayeho ni uko Imana ikora imirimo isi yose ikamenya ko Imana ikiranuka muri zose. Uzamure kwizera kugenda kubwabwira Imana Imana uyu musozi igihe tumazeho kirahagije, twararize turababara turashavura, ariko uyu munsi duhagaze mu butware bw'Imana isumba byose. N'isezerano dufite ibango nawo twagira mu gikombe kitwa baka hatanyurwa. Ubundi iyi niyo baka ahantu umuntu agera abandi bahanyuze bagasanga byatse. Ariko ijambo ry'Imana bangu imvura y'imigisha ari igicyamika. Haleluya. Yo. Imana itugirire neza. Uyu munsi ndi gusengera umuntu udafite urubyaro. Umuntu byanze. Mu izina rya Yesu Kristo. Satani ajya amenya imigambi. Ajya amenya icyo umuntu azavamo agatangira kumurwanya. Ataraba urusoro rimwe na rimwe niho abarozi bahera bafunga inda zibyara, abandi bagakora imihango y'ubukonikoni ubwari bwo bwose. Ariko duhagaze mu mbaraga z'isumba byose, twirukanye uyu mwuka ubuza abana b'Imana kubyara mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, umwami wacu watubambiwe. Duhagaritse imbaraga, dusenye iki kirere gitangira n'amasengesho y'abizera. Izi mbaraga z'abadayimoni ziri muri uyu mwuka wo mu kirere cya kabiri turazikubitisha amaraso wameneye ku musaraba. Reka isengesho ry'umuntu turi kumwe yizerane nanjye ritumbagire rigere ku Mana. Waravuze ngo n'umwana mutoya uzi gusenga Imana ntagajya agira ubwoba, afashwa no gusenga. Isengesho ndarisenga mpagaze mu butware bwawe, ndabizi ko atari ikiziri imbere yawe kuko mwizera nkanagukiranukira mu izina rya Yesu Kristo. Ndategeka uyu munsi umuntu wese wizeranye nanjye muri iki kiganiro akaba cyumvanye nanjye, imbaraga y'Imana isumba byose, imbaraga y'ubutware, imbaraga y'ubushobozi, imbaraga yo kwizera ireme mu rubyaro. Haleluya. Ndasenze ngo urukundo rwawe, imbabazi zawe, gukiranuka kuva kuri wowe kwinjire muri iyi nda izibuke. Uru rukiryi ndarusengeye, iki kibimba ndagisengeye mu izina rya Yesu Kristo. Reka ya maraso meza amwe wamenye ku musaraba aganze akore mu buzima bw'abantu bakwizera, kandi wiheshe icyubahiro kugira ngo isi yose imenye kuri Imana ishobora byose. Yo, uri Imana ikiranuka, uri Imana ihambaye, uri Imana y'inyambaboko, uri Imana irema iby'abantu batarema. N'isezerano waduhaye waravuze ngo tuzarambika ibiganza ku barwayi bakire mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze ngo imbaraga yawe n'imbabazi zawe zisakare kuri uyu muntu, kandi uhereye nonanga dutegetse izi imbaraga zirwanya bera nizikongera kubarwanya mu izina rya Yesu Kristo. Mana, sinasoza nk'uko wambwiye, nasengeye abantu babuze urubyaro rw'umwuka wera. Hari n'abantu tubanye nabo, tumaranye nab'igihe, babuze urubyaro rw'umwuka wera, kandi ijambo ryawe nararisomye rivuga ngo ufite umwuka ni ufite ubugingo. Hari abantu babuze urubyaro rw'umwuka wera, iwe, kandi ijambo ryawe rivuga ngo ufite uwo mwana. Haleluya. Ni ufite ubugingo. Abantu nabo ndabasengeye, isi ishobora kubaryohera bakabona uyu mwana uva kuri wowe, ariko nta rubyaro rw'umwuka wera bafite.
Mana abana bo ndabasengeye nabo bari mu babuze urubyaro. Hallelujah. Rekubaha umwana nabo bicare bafite ubugingo. Ayiwe urera urakiranuka. Uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'ibambe. Mana sengeye abantu babuze urubyaro. Nsengeye abantu babuze urubyaro yaba mu isi y'umwuka. Abantu badafite umwana kandi ufite umwana ni ufite ubugingo nabo ndabasengeye. Ayiwe Mana babantu ndabasengeye ngo nabubahe gutwita indura y'umwuka wera. Barabyaye mu by'ubuzima bitwa ba mama kanaka ariko nanda y'umwuka wera batwite baridedenja baragenda. Nabubahe inda y'umwuka wera. Yo gitare gisumwara ma reka itariki ureme ibintu bidasanzwe ku buzima bw'umuntu wese wumvishe iki kiganiro akaba amaze imyaka ibiri atarabona urubyaro ureme ikindi kintu kidasanzwe mu buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bavandimwe, Imana mu ijuru ibaha amahoro ibaha imbaraga n'ukuri muzamurane kwizera nanjye. Imana ikoze imirimo idasanzwe. Imana ikoze ikintu kidasanzwe mu buzima bwanyu. Imana ikoze iby'imbaraga mu mibereho. Imana ikoze imirimo ikomeye mu buzima bwanyu. Imana ibahe umugisha kandi muzazamure ishimwe mubwire amahanga yose ko Imana yakoze imirimo kandi ari Imana ishobora byose. Yo na kindi Imana yatureme usibye kuyiramya, kuyihimbaza no kuyiha icyubahiro. Abamarayika mu ijuru ngo bahora bavuga ngo urera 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 urera. Natwe nicyo twaremeye usibye guha Imana icyubahiro. Nubwo Satani arwanya umugambi w'Imana mu buzima bw'abizera ariko Imana iri kumwe natwe kandi Imana ikoranye natwe. Imana ibahe umugisha. Shalom.